Yesu we Dishayo papa nizera ko umeze neza cyane. Of course legendary the Twilight, ikiganiro mukunda kandi mukurikira muri benshi cyane kigaruka ku makuru y'abastar. Tugiye muri the real talk, umunsi turaza kuvuga ku bintu bitandukanye bikomeje kuvugisha abantu ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo The Ben yatangaje, bamwe babifashe neza abandi babifata nabi, yatangaje kuri Bruce Melody. Ngira ngo iki kintu turaza kugisindagira neza cyane kugira ngo tugisobanukirwe. Ese kubera iki bamwe bateye imijugujugu The Ben, abandi bakumva ko ngo ari umunyabwenge, nyuma y'amagambo yatangaje ku munsi w'ejo ubwo yari ku kibuga cy'indege cy'i Kanombe yerekeza mu gihugu cya Canada. Ikindi nakubwira nuko please niba ari ubwa mbere ubonye ikiganiro cyacu ndakubwira ngo kanda subscribe kandi no kunzogera, biroroha cyane. Ubundi dufite ibiganiro byinshi tubategurira mu minsi mike igiye kuza, harimo n'ibiganiro by'amashusho muzakunda kandi ndabizeza neza cyane ko bizagenda neza cyane. So guys, let's get to it. Icyambere The Ben yaganiriye n'igitangazamakuru cy'inyarwanda hari ku kibuga cy'indege i Kanombe ubwo yari ari kwerekeza muri Canada, afite igitaramo azakora ku itariki 25 ndetse n'itariki 26 z'uku kwezi kwa 11. Hanyuma rero umunyamakuru yamubaje ngo none se bato cyangwa se guhangana hagati yawe na Bruce Melody kwavuzwe cyangwa se ukomeje kuvugwa, iyo bato wowe uyitekerezaho iki nka The Ben? The Ben amagambo yamusubije niba mwarabyumvise, yaramubwiye ati ntabwo igihugu cyacu n'amateka cyagize n'ibyo cyanyuzemo nta bato dukeneye, icyo dukeneye nuko ngewe The Ben nkora igitaramo nkagikorana na Bruce Melody agashimisha abakunzi be, nanjye nkashimisha abakunzi banjye, ariko ibyo bya bato ntabyo dukeneye. Ibyo bintu byo guhangana, ibyo bintu byo kuzanamo ibintu byo gucamo abantu bamwe ngo turi kuri uruhande abandi turi kuri uruhande, ibyo ngibyo The Ben yavuze yuko we bishaka ko azongera no kubibazwa n'umunsi n'umwe. So bigenze gutyo abantu bamwe baravuga bati wow, mu gihe witwa Bruce Melody we yavugaga ngo bamuzanire The Ben ngamukubita agakoni kunda ngo niba ashaka guhangana, witwa The Ben aravuga ati there is no competing, like we are not battling at all, ntabwo turi guhangana, ntabwo tuzigera tunahangana, ati cyangwa nuko twakora igitaramo twembi turi kumwe tugategura igitaramo tugashimisha abanyarwanda. Hanyuma ijambo abantu bose bumvise mu ijambo The Ben yakoresheje ni ijambo ngo amateka. Excuse me, iri jambo ntago abantu baryakiriye neza. Mwitwa Betray niwe wabanje kwandika kuri Twitter andika ngo ni gute music mwayivanze na politiki, ariko ngo bizatuma tutirekura please, isoko mpuzamahanga ryo ntibyaba bigikunze, ntibyanakoroha rwose, ngo mureke ubuhanzi bube ubuhanzi gusa nta kubibonamo ibindi ngo bidafite aho bihuriye, ngo hazemo bya politike na history y'igihugu cyacu. Uwo ni Betray niko yanditse kuri Twitter, ni nyuma ko The Ben yaramaze kuvuga ati ngewe bitewe n'igihugu ibintu cyanyuzemo, amateka cyagize, bamwe baca kubiri abandi baca bagira gutya na gutya, ati nta bato dushaka, nta bato dukeneye, nta bato nkeneye rwose hagati yanjye na Bruce Melody. Hanyuma rero ibi ngibi bamwe bakavuga bati The Ben show busy, guhangana mu buryo bw'ibihangano nta hantu bitaba, wifata ngo ujye kubihuza n'ibintu byabaye mu Rwanda n'amateka yabaye mu Rwanda, kuko ibyo bintu umuziki n'umuziki entertainment rukwayo, wibihuza na politike n'amateka kuko ibyo bintu nta hantu bihuriye. Abandi bakavuga bati The Ben yakoresheje amagambo meza nk'umuntu w'umunyabwenge, wumvaga neza cyane ko iki kibazo cye mu gihe bamwe wenda bashobora kucyuriraho bakaba bakijyana mu bindi bishobora kuba binahuye n'ibyo igihugu cyaciyemo, wenda yaranabibonye, ashobora kuba ari kubivuga speaking from his experience, avuga ati wenda nabonye iki kintu cyo guhangana ngati yanjye na Bruce Melody cyaragiye kizana ibindi bintu bifite ahantu bihuriye wenda n'ibya kera, wenda akaba ariyo mpamvu yavuze ati igihugu bijyanye n'ibintu cyaciyemo n'amateka yacyo, bato yanjye na Bruce Melody ntabwo ikwiye, nta nubwo nyikeneye. So ibitekerezo byo
byabaye byinshi, bamwe bashyigikiye The Ben bavuga ngo ni umunyabwenge kandi ni experience yatumye avuga amagambo yavuze, abandi bakavuga bati oya wishaka kuvanga ibintu ngo ushake gutuma abantu bamwe babona ko wenda batandukiriye. Ati ikiro ni kimwe nuko bato iramutse ibayeho mu muziki abantu bagahangana mu buryo bw'umuziki nta hantu byaba bihuriye n'amateka na politike by'u Rwanda. Ati tureke umuziki w'umuziki guhangana mu bihangano bibeho ariko tureke kubivanga. So ibitekerezo byabaye byinshi. Umwe yagize ngo The Ben wagira ngo ngo wagira ngo bamurasheho ariko ngo ntiwaririmbira abakobwa ngo ugire ubundi bwenge. Come on. Ngo amateka agomba kureberwaho cyane cyane ku mpande zombi, kuko hari bamwe bashobora kuba bazana amacakubiri bayashingiye ku bo bashyigikiye kandi ibyo muzi aho byatugejeje. Undi yagize ati ngo ubundi se bato yabaho gute kandi The Ben atajya akora umuziki. Ngo Ben yavuze neza ariko usanga iyo myumvire ya politike ngo zishingiye ku bafana be bazifite mu mitwe yabo. Amateka na politike by'igihugu cyacu ngo bigomba gushingirwaho mu byo dukora byose kuko ni ingenzi, tuzi ibyo byatugejejeho. The Ben yavuze ukuri cyane. Ibi ushobora kubireba gutya ukabifata nk'ari ibintu ngo byoroheje, kuko umuntu yavuze ngo nkurikiye Bruce Melody ndakurikiye The Ben, hanyuma hakazavamo ibindi bintu mutatekerezaga, tugomba kubikurikirana hafi. Ngo ahubwo Betray ajyanwe mu itorero ahugurwe. Ngo yavuze ukuri 100%. Ngo itabi ngo ryamurenze uwo Betray ntazi ibyo avuga. The Ben ni umuhanga mu bintu byose. Ibya bato yararebye asanga koko tutanabikeneye, kuko abo babato ingasa ubundi bo nabahe nibakore bombi bashyize hamwe kandi bafashanye nibwo bagera kure. Ibya bato ntabyo tubona byadufasha. Ngibyo yavuze ni ukuri kuko it's like a hatred between them. Ngo Betray yavuze neza cyane kuko nta guhuza politike n'amateka ngo bihuze n'ibintu by'imyidagaduro. Ubwo murashaka kudusubiza inyuma ngo mutangire kuzana bya bintu bya kera. Twebwe turi mu muziki kandi turi gutera imbere. Aragize ati ngo abantu ntibakavange amasaka n'amasakaramentu. Bro, comment 160, I'm telling you. Ngo ubundi cyo ngo abaraperi bavugisha ukuri. Haragize uti ngo ntibikwiye kabisa ko tuvanga ibintu twanyuzemo ngo tujye tubivanga n'ibintu bya buri munsi, kubera ko hari aho biba bidakenewe. Umuziki uduhuza twese kandi tukunda twese. Ntabwo mbona ukuntu bato hagati y'abahanzi bombi ishingiye ku bihangano yaba ihuye n'amateka na politike twanyuzemo. Wow. So guys, ni comment nyinshi ntago nazikomeza kuzisoma ngo nzivemo. Ndashaka kugira ngo wowe ubwawe personally umbwire ukuntu utekereza cyane cyane ku bijyanye n'ibi bihangano cyangwa se n'ibintu The Ben yatangaje. Ese wowe mu by'ukuri wowe aho uri wose cyangwa se ibyo waba uri gukora byose, ibi bintu twumva byihangana hagati ya The Ben ndetse na Bruce Melody, wumva guhangana kwabo mu muziki hari ahantu byaba bihuriye? Wenda n'ivangura ryabaye mu Rwanda, kubo ivangura abahanzi bashobora kugira n'ivangura hagati yabo cyangwa se abafana, wenda bikaba byatera ibibazo. Ariko ngendeye kuko njye mbibona ku mbuga nkoranyambaga, I'm pretty sure ko The Ben ni umuhanzi mukuru waciye muri byinshi, comment niwe bazigenera, so ashobora kuba yarabyitegereje akabona neza ko ibyo bintu by'ishyari n'urwango rushobora kuba hagati y'abafana ba Bruce Melody na The Ben bishobora kuba byatera ikibazo. Sinigeze ko The Ben yapfuye kubivuga gutyo gusa, ashobora kuba yarabibonye wenda muri comment, ashobora kuba yara like yeah. So ni ikintu navuga ngo abantu bose aka kanya bari The Ben nko kuvuga ngo ntabwo nshaka ibintu by'amacakubiri hagati y'abahanzi. Ntabwo nshaka amacakubiri hagati y'abahanzi ngo usange ngo nibi kubera ko dufite amateka
twabonye aho yatugejeje. So uraza kumbwira igitekerezo cyawe muri comment. Ese mu by'ukuri The Ben ibyo yatangaje kuri Bruce Melody ese hari aho byabihuriye na politike ndetse n'amateka ko witwa Bitro yabize avuga ati ntago bikwiye ko dufata ubuhanzi, dufata ibintu byo guhuririmba, dufata ibiki tukajya tubihuza n'ibintu bya kera, politike ndetse n'amateka yacu. Turabizi ni mabi mateka yacu, ariko entertainment ni ibintu byo gushimisha abantu, nta bihuriye n'ibyo bintu byabaye. So guys, uraza komereza igitekerezo cyawe, ni kandi subscribe kandi no konziyo nakubwira ngo ciao ciao.